cyo me yarahazi yabaga ku ngabo nari ndi ntore tutakomine kayove igihe Habyarimana yazaga gutaha iyo komine ninjye wari uyoboye itorero ry'intore ryahamirizaga n'icyo gihe rero nibwo bambonye bahita bancagurira kujya mu itorero ry'urukerereza bamo dushinga irindi torero ryitwaga Inyabutatu hanyuma nkajya no mu itorero ry'irindiro ryariyobowe na Bikindi Simoni icyo gituma navuze nti Seburiri aranze ni umwana muto cyane twari kumwe icyo gihe hamwe n'abandi bana benshi cyane ndihutisha ni ukuvuga ngo mu gukura kwanjye nk'uko uriya musaza yabivuze hari imbyino ababyeyi bacu babyinaga izo mbyino uzumvishe nta kindi ahubwo ni uko abatutsi bagiraga umutima ukomeye baba barapfuye icyo gihe babandi bajya bavuga ngo nimuvuga ngo icyaha umuntu yagikoreye he twavaga i Kigali tugenda turirimba twavuye muri mitingi yo ku Kabaya tujya i Kigali tugeze ahantu bita ku Kamonyi duhura n'umusaza wambaye idarapo rya APR ninjye wamukubise inkoni yambe niho mvuga ko twahereye k'uwo mwana bambwiye ngo ari hano tugeze iwabo ise ashaka kuturwanya yitwaga Iyagacuzi Frodoire turamutemagura nyina araducika ariko byaje kugera nk'ejo mu masaha kenda yabonetse nyina duhita tumwica muri uwo mugoroba nubwo se yari amaze gutemagurwa nyina amaze kuducika duhita tugabica igitero ku icumbi ry'abapadiri nacyo cyatumye nsaba kugira ngo banzane hano kuko kugeza ubu umupadiri twishe witwa Sekabaraga Yozefu ntabwo nzi ntabwo ndabonana n'umuntu wo mu muryango we nakomeje nsaba imbabazi nagiye naho muri biruyi ariko icyanzanye hano ni ukugira ngo nsabe uhagarariye musenyeri azamfashe kubonana n'umuryango wa padiri Sekabaraga babwira urupfu yapfuyemo n'ambasaba imbabazi kuko ntabwo ndabona uwo mu muryango yego ndabizi iyo umuntu amaze gusezerana amaze kuba umupadiri aba ari uwa diyosezi ariko n'umuryango yavutsemo ubu mukeneye twamwicanye n'abana barindwi bari baramuhungiyeho bavuye mu bigo bakoraga imiryango yacu yarabireba abagore bacu nibo batekaga ziriya nyama twazanaga nibo bambaraga ibitenge tuvuye gusahura nibo bakagombye kuba barasabye imbabazi rero ntabwo tugomba kubibabwiriza tujye tubabanye kuri ngo ukosore rwose ntuvuga ngo tubabwire kandi ureba bari kuturogera abana bari kutwicira abana none se yabonaga nzanyiwe n'akabona ko ari iwabo wayimpaye cyangwa ari iwacu ahangaha ndagira ngo dufatanyirize hamwe mwa babyeyi dufatanyirize hamwe abagore bacu bihanganire gusaba imbabazi kuko bazi ibyo twakoze bere gukomeza kubeshya leta n'abanyarwanda bere gukomeza kubeshya abana aba bana nibukomeza kubaroga nabo bazaba nkatwe murebe uko duhagaze uyu ni umwambaro w'ububwa ntubone ngo nukuteye ipasi ubu tumeze nk'imbwa ziryana babyeyi wige umwana utahaniwe kuzikwa nta handi azahanikwa babyeyi mwari gukomeza guhisha abana ibyo twakoze nta kintu cyiza kirimo mubihishira iki twebwe ko turi kubyemerera mwe muraduhishira kubera iki ugasanga uyu mwana uvuye hano wabaze urushaka isereri yarabimuhishe kugeza aho yiza akarangiza murabona ukuntu muri kuragara igihugu umwana akagera aza kukubaza ngo mbe papa ufungiwe iki kuko twebwe turi kuva mu cyiciro cyo kuba ku isi ariko twaba dusigaye twarakoze jenoside tukanasiga tunaroze umuryango dusize nimugerageze kubwiza abana bacu ukuri nababaye cyane kuko umuhungu wanjye ataje yagize ikibazo ngo moto yamupfumukiyeho mu nzira ariko niwe wakagombye kuvuga ati papa nanjye nariye ku byo wasahuye akajya gusaba imbabazi iyo miryango nabisahuragamo ntimukajye mwemerera abantu ko bakomeza kuroga abana bacu ikibazo ni urubyiruko nahoze mbona uko babyinaga niko twabyinaga
iyo bitindi yabadaserutse tumukurikiye twumvaga ngo ni ibintu bizimu za bariyeri zagiyeho murazizimwa abagore mwe mwabagabo ngo mwageze mu gihugu kudafunga bariyeri yari ahangaha kuri Florina ni muyizi none se abantu yishe ntimubazi nase muvuga ngo dufungiwe ubusa gute iyo itaba leta y'umubyeyi biba byaragenze bite niba ufite imyaka 60 ukaba utajya mu biganiro nk'ibi ngo ubwize abaturage ukuri ngo ubabwize ukuri Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe ndabanza mbibwira amazina babwire n'icyo nakoraga mbere ya genocide n'imyitwarire yanjye muri genocide na nyuma ya genocide aho ngereye muri gereza nitwa Ndererimana Kayitani nkomoka mu cyahoze ari komine Kayovu muri prefecture ya Gisenyi ubu ngubu ni akarere ka Rutsiro umurenge wa Kigeyo akagari ka Ngora umudugudu wa Gahotora nkaba mbere ya Jenoside narakoraga muri Minisiteri y'Ubucuruzi no kurengera abaguzi ndi animateur ndashaka kugira ngo mbwire urubyiruko nabonye babyina binyibutsa byinshi rero nk'uko uwambanjirije yabivuze ababyeyi bacu baraduhe mukiye cyane bikomeye cyane ndagira ngo mbwire abayobozi kuba naje hano ku Nyundo si uko ariho gusa nakoreye icyaha afande amaze kubaza ati vuga uruhare rwawe ariko yibuke ko twebwe mbere yo gufata umupanga twabanzaga kujya muri za mitingi gushishikariza abaturage aba bana bahoze babyina aha uwashinze iri torero nzi ko twigeze kubana mu itorero nzi ko twazengurukanye igihugu ubu ushobora kubyina ukishima ukitakuma n'abantu bagakoma amashyi ariko abantu bari kugupakiramo ibintu bibi urabyirinde rero urabyirinde utazagwa mu mutego nk'uwo Kayitani yaguye rero nyuma kugira ngo nihutishe ndagira ngo mbabwire amatorero nabayemo njyewe natangiriye ubundi natangiriye mu itorero ry'iwacu me yarahazi yabaga ku ngabo nari ndi intore tutaha komine Kayove igihe Habyarimana yazaga gutaha iyo komine ni njye wari uyoboye itorero ry'intore ryahamirizaga n'icyo gihe rero nibwo bambonye bahita bancagurira kujya mu itorero ry'urukerereza vamo dushinga irindi torero ryitwaga Inyabutatu hanyuma nkajya no mu itorero ry'irindiro ryariyobowe na Bikindi Simoni icyo gituma navuze nti Seburiri aranze ni umwana muto cyane twari kumwe icyo gihe hamwe n'abandi bana benshi cyane ndihutisha ni ukuvuga ngo mu gukura kwanjye nk'uko uriya musaza yabivuze hari imbyino ababyeyi bacu babyinaga izo mbyino uzumvishe nta kindi ahubwo ni uko abatutsi bagiraga umutima ukomeye baba barapfuye icyo gihe niba barabyinaga ngo nimubatwike bashya amazuru batazasubira boka buri gibondo umva gutsindwa kw'abarunari izo ni imbyino zo mu rugo ndanahamya ko abari hano nabaza numva muri gukuma yavuga imyaka maze mugakuma abayimaze mu gitakasi abari hariya natwanyuze ndagira ngo mbibutse biriya bintu ababyeyi bacu bavugaga ngo kanjogera yahagurukiraga ku mwana w'umushishe akamushinga inkota ari gusoza umwaka
kugeza ubu ubu aho ngaruriye ubwenge njya ngenda mbaza se uwo mwana ni uwo mu muryango wo kwanda nabuze uwamu ubusobanuro na naho ndabona banditse mu gitabo bati uwo mwana yari uwo kwa runaka yarabuze ariko byaravugwaga niba hano hari umuntu urengeje imyaka 50 ibyo arabizi ntitukajye twirengagiza cyangwa ngo tubeshe abanyarwanda noneho rero nakuze nyo mbikuriramo murabona navuze 5-7 mu kwezi kwa 8 batwikira abahutu mu kwezi muri 59 abahutu niho batwikiye abatutsi naye ndi uruhinja rero nihutishe ku cyaha cyanjye nyuma yo kwinjira mu ayo matorero ngeze I Kigali twagiraga amatorero arushanwa na za minisiteri z'irushanwa kuko twari muri MRND intambara rero yateye ndi I Kigali ntuye ku Gitega iyo muvuze ngo jenoside ngo ni indege ndabihakana cyane iyo leta yemeje ngo jenoside ngo yatangiye muri 90 isozwa muri 94 ndahakana kuko no muri 73 nari ndi mukuru nabonye uburyo abatutsi bicwe cyangwa batemaguwe kimwe n'uko inka zabo zariwe ibyo nari narabibonyeho n'iwacu mu rugo iyo nka yarahaririwe umugabo witwaga Biseruka none rero muri 90 njyewe nanyuze intambara imaze gutera amashyaka aje njyewe nacaguriwe kujya mu rubyiruko ujya kwitoza ibya gisirikare iby'imirwano igako ibyo nihutishe za mitingi uko zabaga niko twabaga tugenda ku mabisi abandi bajya bavuga ngo nimuvuga ngo icyaha umuntu yagikoreye twavaga I Kigali tugenda turirimba gushaka shaka ho sinyanga Rwanda n'ibyico byazo we ziragahera aho nimu tubuza gucya muri za mitingi hari ya nkubatse urwibutso naho twakoreye imitingi Habyarimana yari ariho noneho nihutire rero kugera mu ruhare rwanjye nabonye hano hari umupadiri hari wambwiye ngo hari n'umwana umwe warokotse uri hano wo mu muryango wo kwa Iyagacuze uruhare rwanjye naje gutangira kuyobora ibitero uko twagendaga dusenya amazu uko twagendaga dusenya dushanyagura amadarapo y'andi mashyaka uruhare rwanjye ngo ni rurerure kuva muri 90 kugera 94 kuko twajyaga muri mitingi tukabona bakatwereka bati uriya ni urugo gukitso twavaga iyo nzu tuyise nyirayo yanaboneka no gupfa gapfa twavuye muri mitingi yo kukabaya tujya I Kigali tugeze ahantu hujya ku Kamonyi duhura n'umusaza wambaye idarapo rya APR ninjye wamukubise inkoni ya mbere gusimbuka kuri bisi naragurukaga tujugunya munsi y'umuhanda turakomeza dusenya kwa Kabageni Venansiya yari depite wa APR no kwa Gasamange ariya ku giti cy'inyoni mu mujyi ubwo twagendaga dusenya amazu yose noneho rero indege yahanutse ndi muri konji ndi iwacu ndimenya mu rukerera ubwo mba ntangiye kwirara mu batutsi niho mvuga ko twahereye ku mwana bambwiye ngo ari hano tugeze iwabo ise ashaka kuturwanya yitwaga Iyagacuze Frodoire turamutemagura nyuma araducika ariko byaje kugera nk'ejo mu masaha 9 aba yabonetse nyina duhita tumwica muri uwo mugoroba nubwo se yari amaze gutemagurwa nyina amaze kuducika duhita tugaba igitero ku icumbi ry'abapadiri nacyo cyatumye nsaba kugira ngo banzane hano kuko kugeza ubu umupadiri twishe witwa Sekabaraga Yosefu ntabwo nzi ntabwo ndabonana n'umuntu wo mu muryango we nakomeje nsaba imbabazi nagiye naho muri biruyi ariko icyanzanye hano ni ukugira ngo nsabe uhagarariye musenyeri
azamfashe kubonana n'umuryango wa Padri Sekabaraga babwira urupfu yapfuyemo n'ambasaba imbabazi kuko ntabwo ndabona uwo mu muryango. Yego ndabizi iyo umuntu amaze gusezerana amaze kuba umupadiri aba ari uwa diyosezi, ariko n'umuryango yavutsemo ubu mukeneye. Twamwicanye n'abana barindwi bari baramuhungiyeho bavuye mu bigogo. Nyuma y'ibi rero n'ibindi byinshi ntabwo ari abo gusa, ni benshi cyane. Ariko nyuma y'ibi aho mviriye muri Congo ngeze mu Rwanda mbonye uko nakiriwe, nafashe intego yo gusaba imbabazi ngize Imana n'uyu muryango w'ivugabutumwa udusanga muri gereza ubidufashamo, nkomeza nsaba imbabazi mba n'umwe mu bagenzi banjye wo kugira ngo mbigishe dusaba imbabazi. Turakomeza ubu ngubu nyine nuko bari babwiye tumaze kugera ku 200,000. Rero umwanya n'umuto w'ubuhamya bwanjye n'uburebure sinabusubiramo bwose ngo muzabone umwanya. Gusa icyo nabonye kuri iyi leta ni ubumarayika murinzi w'abanyarwanda. Nkaba ngira ngo mbanze nshime mbere yo gusaba imbabazi, nshimire uyu muryango, nshimire bikomeye cyane by'umwihariko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko ni ikintu gikomeye cyane kuba bemera. Nzi umusaraba bahetse, ndawuzi ibintu twakoraga imiryango yacu yarabirebaga. Abagore bacu niwe batekaga ziriya nyama twazanaga, niwe bambaraga ibitenge tuvuye gusahura, niwe bakagombye kuba barasabye imbabazi. Rero ntabwo tugomba kubibabwiriza, tujye tubabanye kuri ngukosore rwose, ntuvuga ngo tubabwire kandi ureba bari kuturogera abana, bari kutwicira abana. None se wabonaga nzanyiwe n'akabona ko ari wabo wayimpaye cyangwa ari wacu? Ahangaha ndagira ngo dufatanyirize hamwe mw'ababyeyi, dufatanyirize hamwe abagore bacu, bihanganire gusaba imbabazi kuko bazi ibyo twakoze. Bere gukomeza kubeshya leta n'abanyarwanda, bere gukomeza kubeshya abana. Aba bana nibakomeza kubaroga nabo bazaba nkatwe, murebe uko duhagaze. Uyu ni umwambaro w'ububwa, ntubone ngo nukuteye ipasi. Ubu tumeze nk'imbwa ziryana. Iki ni ikintu mugomba kumva mwa bagore mwe, mwere gukomeza guhisha abana ibyo twakoze. Dore twazanye n'abantu hano, nubwo nyine umwanya wawe mukeya, niwe nyamukenshera ari hano, haguruka tarisi. Nyemerera nsozereze ko unyemere ngo ngufashe iki. Uyu ni uwa hano ku Nyundo, kugira ngo yemere impfu z'abantu z'ahangaha byagiye bigorana. Ariko ubu ngubu ashobora kukurangira akakubwira runaka aho twafatanyije mu bitero akabavuga. Namwe abagore rero mukwiye gutera intambwe. Babyeyi, ujye umwana utahaniwe ku ziko ntahandi azahanirwa. Babyeyi, mwari gukomeza guhisha abana, ibyo twakoze nta kintu cyiza kirimo. Mubihishira iki? Twebwe ko turi kubyemerera, mwe muraduhishira kubera iki? Ugasanga uyu mwana uvuye hano wabaze urushaka iseri yera bimuhishe kugeza aho yiza akarangiza. Murabona ukuntu muri kurogera igihugu. Umwana akagaragaza kukubaza ngo mbe papa ufungiwe iki? Uyu ni uwa hano, mujye mumuhamagara abahe amateka. Hari n'abandi Karoli Mbesari, ngwino Karoli, reka wo kunyundo muze hano. Afandi yabivuze abantu ba hano kubegereye hano ku Nyundo, aba ni abanyu. Twebwe icyo twashyizeho ni ugusaba Imana imbabazi, ariko tugomba no kuza tukababwiza n'ukuri, kuko twebwe turi kuva mu cyiciro cyo kuba ku isi. Ariko twaba dusigaye twarakoze Jenoside, tukanasiga tunaroze umuryango dusize. Nimugerageze kubwiza abana bacu ukuri. Nababaye cyane kuko umuhungu wanjye ataje, yagize ikibazo ngo moto yamupfumukiyeho mu nzira, ariko niwe wakagombye kuvuga ati papa nanjye nariye ku byo wasahuye, akajya gusaba imbabazi iyo miryango nabisahuragamo. Ntimukajye mwemerera abantu ko bakomeza kuroga abana bacu. Ikibazo ni urubyiruko. Nawe mbona uko babyinaga, niko twabyinaga. Iyo bikindi yabaga serutse
tumukurikiye twumvaga ngo ni ibintu bizima za bariyeri zagiyeho murazizimwa abagore mu mwabagabo mu mwagize amahirwe yo kudafunga bariyeri yari ahangaha kuri Florina ntimuyizi none se abantu yishe ntimubazi nase muvuga ngo dufungiye ubusa gute yitaba leta y'umubyeyi biba byaragenze bite niba ufite imyaka 60 ukaba utajya mu biganiro nk'ibi ngo ubwize abaturage ukuri ngo ubabwize ukuri bwaba ari uwe bukristu mugana kandi muri kurebaho imirambo iryamye munyemerere rero kuko munyihanganire kuko nafashe igihe kirekire nagiraga ngo mbabwize ukuri abantu bari kubindyarya umuntu ngo agende akujye mu bitugu abindyarya musangire kandi ari ikiruba ahubwo tubwizanye ukuri dusabane imbabazi ubwiyunge nyabwo bwagerwaho nuko imitima yaba ngaba twahemukiye twayomera tubabwira tuti dore uko twabikoze mu tubabari tukabagaragariza nk'uko perezida wa Ibuka yahoze abivuga turacyajya nitwebwe mugomba kuza kujyana muri gereza umuyobozi wa gereza akaraba adasinziye ashaka gukora tugezeho no kutugarura no kuturindira umutekano tujya kwerekana imibiri aho yajugunywe kandi twajugunyaga mu abagore mwe murembe kandi twajugunyaga mu abagabo mwe murembe nimugaragaze ko muri mitima y'abanyarwanda tubwizanye ukuri tubwizanye ukuri rwose nta kinyoma kijemo.